camarades combattants pour la liberté, la souveraineté et l'indépendance réelle, c'est un immense plaisir en ce jour 31 décembre qui marque la fin. Bagenzi baharanira ubwisanzure, ubusugire no kwigira nyabyo n'ibyishimo byinshi kuri uyu munsi w'itariki 31 Ukuboza irangiza umwaka wa 2024 no kuvuga no kubaha raporo y'incamake y'umwaka wa 2024. Ndashimira ingabo zacu rero, abarwanyi barwana amanywa n'ijoro kugeza abatanze ibitambo by'ikirenga kugira ngo igihugu cyacu kigume kandi gikomeze. Mbifurije gukira vuba ku bantu bose bakomerekejwe n'ubugome, kandi ndasenga Imana ngo ihumure roho y'abantu bose baguye muri intambara. Ndashaka kandi guha icyubahiro abaturage b'intwari ba Burkina Faso, baba imbere ndetse no hanze. Bakomeje gutanga umusanzu munini kugira ngo dushobore kurwana intambara kandi tunatangira iterambere ryacu nyaryo. Niyabaye mu mwaka wuzuye w'ibibazo ku rugamba. Umwanzi yagerageje kugarura ingamba zifatika zo kutubuza kugera ku ntego zacu, ariko ndashimiye ingabo zacu z'intwari kandi zihanganye. Twashoboye gukomeza amasomo kandi buri gihe tuzakomeza iyo gahunda. Uyu munsi kurutana mbere hose turayobora ibibi kandi tujya aho dushaka gufata ingamba. Reka duhige aba bagizi ba nabi ku gihome cyabo cya nyuma. Cela a été possible grâce à une dynamique enclenchée depuis 2023 et qui se poursuit toujours. Ibi byashobokaga bitewe na dinamike zatangiye muri 2023 kandi biracyakomeza. By'umwihariko birareba n'ibikoresho by'ingabo zacu zirwana, uburyo bwa logistique, uburyo bwo kuyobora, yewe n'umuriro. Tuzakomeza kwiyongera muri 2025 kugira ngo tworose ibishoboka byose n'impamo kandi dushobora no kurera igihugu cyacu. Imyaka n'imyaka 40 imbere tuzakomeza kwinjiza mu gisirikare nk'uko byari bimeze mu 2024 muri uyu mwaka wonyine. Twinjije mu gisirikare cy'igihugu cyonyine abagabo barenga 15 bakomeje n'imyitozo kugira ngo tubone ingabo dushaka. Ku bijyanye no gukwirakwiza ifasi, hashyizweho imitwe myinshi hamwe n'ingabo arizo brigade idasanzwe yo gutabara byihuse. Tuzakomeza gushimangira ubushobozi bw'ingabo zose no guhangana n'iterabwoba ririho kugeza ubu. Ni muri urwo rwego hazashyirwaho mu mwaka wa 2025 ya batayo nibura 5 zo gutabara byihuse zizashyirwa mu turere tw'ibikorwa ndetse no ku rwego rw'ingabo zo ku butaka. Tuzabona n'ishyirwaho ry'itsinda ry'ingendo zo muri Sahel. Ibi byose birakorwa hagamije gushobora kwagura imirwano no kwigarura akarere kacu kose. Ku rwego rw'inzego zishinzwe umutekano, ivugurura rizakomeza mu buryo bufatika kandi turizeza yuko ingabo zishobora kumenyera mu bwenge kandi no mu buryo bworoshye kugira ngo zongere kwigara ku karere, zinashobore no kuziba icyuho. Avec une grande flexibilité à la reconquête du territoire pour pouvoir combler les interstices et les couloirs qui pourront servir donc à ces criminels pour s'infiltrer. Nous poursuivrons donc les efforts avec l'accompagnement du peuple pour mettre à niveau toutes nos forces combattantes et pouvoir mailler. Zingabo kandi zishobora gukoreshwa n'ababagizi ba nabi mu gucengera. Tuzakomeza imbaraga zacu dushyikiwe n'abaturage kugira ngo tuzamure ingabo zacu zose, tubashe no guhuza no kwagura akarere kacu kose. Ibi kubikora ibikorwa remezo by'umuhanda nabyo ni ngombwa cyane kugira ngo dushyikire akarere. Mu mwaka wa 2024 hatangijwe imishinga myinshi cyane mu bijyanye no kubaka umuhanda mu mijyi yacu no mu byaro. Ni muri urwo rwego gahunda ya Face au Mevo nayo yashyizweho. Amaherezo inashobora no kuba iri muri buri karere na brigade yo kubaka umuhanda. Ibyo bimaze kuba, ibikoresho bya brigade ya mbere nabyo biri mu nzira kandi mu minsi mike bizashobora gukora, kandi bagomba no gutangira gukora ku bwishimo by'ingabo zacu zirwanira ku kugendagenda ku rugamba, banatanga yewe hanafatwa n'uduce tumwe na tumwe tudafite umuhanda mwiza kugira ngo bashobore kuvugana nabo. Iyo tuvuze imihanda tunavuga ku byerekeye n'ibicuruzwa byacu. Ni muri urwo rwego twongereye umusaruro w'ubuhinzi muri uyu mwaka wa 2024
ni ibisubizo bishimishije cyane kandi turashimira Imana ko yatwemereye n'ubundi kugira imvura ihagije mu gihugu cyacu. Umusaruro wabaye udasanzwe. Tuzakomeza muri iki cyerekezo. Ibitekerezo byinshi byaratangijwe kandi atekereza yuko bizakomeza. Amafaranga mu gihugu cyacu akiyongera. Ibi byose bigira uruhare kugira ngo iterambere ry'igihugu cyacu dutangiye buhoro buhoro rigerweho. Ku ruhande rw'ubworozi, imishinga myinshi yarakozwe ikorwa mu 2024 cyane cyane abaho kuvugurura amatungo binyuze mu bikorwa byinshi. Ariko natwe turi gushyiraho uburyo bwo kugaburira amatungo n'amafi. Gahunda nyinshi zo gukingira zarabaye ku buntu ahantu hamwe na hamwe, n'inkunga zaratanzwe. Tuzakomeza imbaraga zacu dushyigikira isi. Ni muri urwo rwego inganda nyinshi zizavuka kugira ngo zishobore guhindura ibikoresho byacu, ariko n'abandi bashyizeho ibuye rya mbere. Tuzakomeza muri iki cyerekezo kugira ngo tubashe guhindura ibikoresho byacu, haba ku rubuga rw'ibyishimo by'Abanyaburkina Faso no kohereza ibiva hanze, ariko ibi byose byahinduye ku rubuga. Ni muri urwo rwego tuzashobora kuyobora ubukungu bwacu imbere no kurinda ibicuruzwa bitubizwa mu mahanga ku nyungu z'abaturage bacu. Tuzakomeza imbaraga zacu muri iki cyerekezo. Amafaranga menshi yarahinduwe kugira ngo tubashe kuzirikana ibyifuzo by'imbuto. Vuba aha hanashyizweho ikigo cy'igihugu gishinzwe imari, ihuriro n'imishinga kigamije n'ubundi gushora no gutanga inguzanyo ku rubyiruko no kubasha gukurikirana ibikorwa byayo. Minisiteri y'urubyiruko yahawe amabwiriza yo gukora serire zikurikirana, bityo habaho umushinga uhuriweho n'urubyiruko ruzakora kandi rushobora guterwa inkunga n'izi minisiteri. Mu gihembwe cya mbere cya 2025 tuzakora ibishoboka byose kugira ngo twihutishe ishyirwa mu bikorwa ry'utugari. Le ministère de la Jeunesse a été instruit de créer des cellules qui vont suivre donc les projets que les jeunes vont porter et qui pourront donc être financés à travers ces instances que nous avons créées. Au cours du premier trimestre de l'année 2025, nous allons tout faire pour accélérer la mise en place de ces cellules, parce qu'il ne s'agit pas juste de donner un prêt à un jeune et de le laisser à lui-même. Nous voulons donner le prêt et suivre. Ntabwo ari uguha inguzanyo umusore cyangwa se ngo tubareke babone ibibatunga. Turashaka gutanga inguzanyo yo gukurikiza ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga, kubera ko ni inguzanyo yafashwe kugira ngo bibagire akamaro hamwe n'Abanyaburkina Faso bihangira akazi. Tuzakomeza imbaraga zacu mu cyerekezo cy'ubukungu n'ubucuruzi kugira ngo urubyiruko rwacu rushobore gutera imbere byimazeyo n'umutungo w'igihugu cyabo. Mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro twongere kugenzura umutungo kamere. Ibyuma nka zahabu, ifeza, umuringa n'ibindi byose bigomba gukoreshwa n'Abanyaburkina Faso. Tugenda twambura buhoro buhoro ubuhanga bw'igihugu butwemerera gukoresha ubwo butunzi ku rubuga kugira ngo tuneze abaturage ba Burkina Faso. Rero turashishikarizwa gukoresha imashini vuba cyane. Ibirombe by'inganda bigomba kuba izuba ry'Abanyaburkina Faso ndetse yewe na Burkina Faso. Leta izakora ibishoboka byose kugira ngo ikoreshe ubwo buhanga bwo gushimisha igihugu cyacu. Mu rwego rw'ibidukikije, imishinga myinshi izabona izuba. Turateganya gushinga ishyamba muri buri ntara ry'ubwoko bw'ibiti bigomba kuba birimo imbuto, imiti, imboga zishobora gukoreshwa n'abanyamuryango bacu ndetse n'abashakashatsi bacu. Ikigo cy'ubushakashatsi bw'ubumenyi bw'ubuzima cyakoze ibishoboka byose mu bimera, basaba imiti yatumijwe hanze. Tuzakomeza muri iki cyerekezo kugira ngo dushobore kwikiza binyuze mu bimera byacu, bityo Minisiteri y'Ibidukikije irakora ibishoboka byose kugira ngo uyu mushinga byibura uzagerweho mu 2025 n'indi mishinga myinshi, yaba kwita ku bidukikije, byose bigira akamaro Abanyaburkina Faso. Ibi rero bizongera ikibaya cy'ubuzima. Turimo gukora ibishoboka byose kugira ngo tunoze urubuga rwa tekinike rw'ibigo nderabuzima bitandukanye ndetse n'ibitaro. Prendre soin de notre environnement et que ça profite pleinement aux Burkinabés. Ceci va augmenter donc le plateau en matière de santé. Nous sommes en train de faire beaucoup d'efforts
pour que les plateaux techniques des différents centres de santé ibikorwa remezo by'ubuzima bizubakwa mu makomine menshi kubera ko dushaka guhindura ibigo nderabuzima n'iterambere ry'imibereho mu bigo bya komine. Byose bigomba kuba bifite urubuga rwa tekinike rufite ibikoresho bihagije muri laboratwari no mu mashusho kugeza ku gushobora kwegera ibigo by'ubuvuzi hamwe na za antene zigamije gukoreshwa mu kubaga. Ikigamijwe ni ukwegera abaturage bo mu byaro tukabegereza ubuvuzi bw'ibanze no kubasha koroshya ibintu byinshi muri kano karere. Tuvuze rero uburezi, hateganijwe ivugura ryinshi wenda buhoro buhoro kuri bamwe, ariko tugomba kugenda buhoro buhoro. Yewe twibanze kuri gahunda y'uburezi dusangamo ibyibanze cyane muri systeme ihugura abanyeshuri benshi barangije, ntabwo ari abantu bashoboye gukora no gutanga ubutunzi. Kubw'amahirwe ibi nibyo kwitegereza, ariko turimo kubikora. Mbere ya byose guhindura ibikorwa remezo by'ishuri no kubihuza no kubigezaho. Icya kabiri ni integanyigisho ya gahunda yo kwigisha, nabyo bigomba guhinduka buhoro buhoro. Turashobora kuva mu mashuri rusange tujya kwigisha ibya tekinike ndetse n'imyuga. Ihinduka rikomeje kandi bizatwara igihe gitoya kugira ngo tubashe kuzuza ibipimo dushaka. Inzego zose zizasurwa mu bijyanye n'uburezi. Niyo mpamvu hariho gahunda yo kwigisha imico. Twabonye hariho urubanza ruheruka rwo kunyereza umutungo mu buyobozi bwacu. Ibi byerekana uburyo ubuyobozi bwacu budahuye n'ibyifuzo by'iki gihe. Que l'initiative pour l'éducation de qualité pour tous a été créée et déjà les premières pierres des centres modernes que nous souhaitons ont été posées et les constructions vont se poursuivre tout au long donc, de l'année 2025. Camarades, dans le domaine donc, de l'administration, comme vous avez été témoin, le dernier procès de détournement de fonds nanone inzira zirashaje. Niyo mpamvu hafatwa ingamba nyinshi kugira ngo ubuyobozi bwongere bukore nk'uko byifuza. CRD yashyizweho muri ubwo buryo kandi tuzakora ku buryo mu kwezi kwa Mutarama igomba gukora, kandi abaturage bashobora kwamagana ibibazo byo gutandukana no kubura imikorere mu buyobozi bwacu. Tuzakomeza muri iyi mvugo kugira ngo tubashe gukosora, ariko tunatumire digitale y'ubuyobozi kugira ngo tubashe kurwanya ruswa, kubera yuko igihe cyose inzira zidahinduka, igihe cyo gutunganya amadosiye kizahora ari kirekire kandi ruswa izavuka. Abakozi ba leta rero basabwe guhindura umuvuduko kugira ngo ubashe guhuzwa n'imirimo runaka, kugira ngo abantu bamwe bagiranye amasezerano mu buyobozi bashobore guhuzwa neza kandi bafite gahunda y'umwuga. Pour pouvoir intégrer un certain nombre d'emplois pour que certaines personnes qui étaient sous contrat au sein de l'administration puissent être intégrées de manière efficace et avoir un plan de carrière. Nous poursuivrons beaucoup de réformes dans ce domaine jusqu'à ce que notre administration soit celle que le peuple souhaite. Tuzakomeza ivugura ryinshi muri urwo rwego kugeza ubuyobozi bwacu ari bwo abaturage bashaka. Mu rwego rw'ubutabera habaye ivugura ryinshi, tuzakomeza mu 2025. Inkiko gakondo zigomba kubona akazi, kandi muri izo nkiko gakondo hazashakishwa ubwoko bushya bw'abagenzuzi b'ubutabera kugira ngo bayobore izo nkiko gakondo. Ibi ngibi ni ukuzirikana indangagaciro zacu inyuma y'izina ry'amakimbirane, kugira ngo ubutabera bw'umwuga ndetse kandi bwunga buba ari bwo butabera buhana. Ni muri urwo rwego tuzirikana indangagaciro zacu kandi tugahuza abayobozi bacu gakondo n'abanyamadini ku ndangagaciro zacu. Tuzashobora guhindura ubutabera bwacu ndetse no kwegereza abaturanyi. Iri vugura rizakomeza mu 2025. Turateganya kugera ku ntego zacu mbere y'uko umwaka urangira. Mu rwego rw'imiyoborere y'akarere nk'uko byatangajwe na Minisitiri w'Intebe mu ijambo rye muri politiki rusange, habayemo gusubiramo agace mu buryo bukenewe. Urebye umubare runaka w'ibintu bigaragara, ariko mu bikorwa birababara.
kugeza ubu ngubu ubushakashatsi bwakozwe ku rwego rwa Ansar BF ndetse na CAPS. Ubushakashatsi ibisubizo byabwo biteganijwe mu minsi mikeya iri imbere. Bugomba kudufasha gusuzuma neza gahunda yo kwegereza ubuyobozi abaturage. Ni muri urwo rwego amafaranga menshi yahagaritswe mu gihe n'ubundi hagitegerejwe izi nyigisho kugira ngo dushobore kongera kwiyunga no guha ubutumwa bushya abayobozi. Bityo rero abayobozi b'inzego z'ibanze mu rwego rw'imijyi mu mwaka wa 2025 nyuma y'ubushakashatsi bwakozwe mu 2024 abaturage ba Burkina Faso bazahabwa amahitamo kugira ngo bashobore guhindura imijyi yacu. Mu gihe amahitamo yatanzwe, twizeye kuzagira ibisubizo bizadufasha gusobanura neza imijyi yacu kandi tukabasha gukorana n'imijyi yujuje ubuziranenge. Izi mbaraga zizakomeza mu 2025 na gahunda ya Faso Mebo. Nabo bazitabira idynamic yo mu mijyi. Mu rwego rwa siporo, aha niho hantu ho gushimira urubyiruko rwose rwa siporo kuko mu 2024 rwabaye umwaka mwiza wa siporo. Abakinnyi benshi bahesheje Burkina Faso icyubahiro bazana imidari, bamwe batwara ibendera rya Burkina Faso. Ndabashimiye kandi mbashishikariza gukomeza muri dynamic kugira ngo 2025 tugire imidari myinshi n'ibendera rya Burkina Faso rikomeze kureremba ku isi yose. Muzafashwa kumenyekanisha isura Burkina Faso mu mahanga. Mu rwego rwa diplomasi hari inkunga ituruka mu muryango wa siporo usanzwe uhari, ariko diplomate bacu rero biragoye ku kazi mu 2023 na 2024 muri diplomasi zikaze. Tuzakomeza muri iki cyerekezo cya 2025 kugira ngo ishusho ya Burkina Faso imurikire isi yose ikomeze kwiyongera. Binyuze muri ibi turi mu mashyirahamwe y'ubumwe bw'ibihugu bya Sahel. Muri iki gihe harakorwa ibikorwa byinshi byo kubaka ubufatanye no kumushinga kubera yuko ari intangiriro y'ubumwe n'ubusugire mu bwisanzure busesuye kugira ngo Afurika ibone urugero muri ubwo bufatanye kandi ibashe kwishyira hamwe. Ihuriro ntabwo rireba ibihugu bitatu gusa, ni ihuriro ni ry'Abanyafurika bose bifuza ubusugire, ubwigenge n'ubwisanzure busesuye. Turakomeza inzira zacu kugira ngo bibe ubumwe bukomeye mu bice byose byavuzwe, haba muri diplomasi, kurinda umutekano cyane cyane iterambere. Diplomasi yacu irabagirana kandi tuzakomeza inzira yacu kugira ngo ikomeze gukora, kandi abahagarariye Burkina Faso mu mahanga bashobora kuzirikana diaspora yacu, bakanazirikana inshuti zose za Burkina Faso bifuza gusura Burkina Faso, bakagira uruhare mu iterambere rya Burkina Faso, bifuza gusura Burkina Faso, bakagira uruhare mu iterambere rya Burkina Faso. Ni muri urwo rwego tuzaba urugero rw'ubusugire, urugero rw'icyubahiro n'ishema muri Afurika ndetse no ku isi yose. Ikigo imico yacu tugezweho guteza imbere igihugu cyacu. Hazubakwa rero inyubako ku rwego rw'inzu ndangamurage kugira ngo harebwe ibintu runaka biva mu mico yacu kugira ngo ikigo gishobore kugira izo ndangagaciro no kwigisha isi yose icyari cyo. Umukara Afurika icyari cyo. Nifuza ko 2025 izaba umwaka w'ubuzima bwiza, gutsinda, gutera imbere, insinzi ku bantu bacu. Igihugu cyangwa se urupfu bizadutsindira. De choses de notre culture pour que l'Institut puisse se baser sur ces valeurs-là et enseigner au monde entier ce que c'est que le peuple noir, ce que c'est que l'Afrique. Je souhaite que 2025 soit une année donc de parfaite santé, de succès, de prospérité, de victoire pour notre peuple. La patrie ou la mort, nous vaincrons.